abandi bantu bagiye baza nyuma b'abahanga harimo bagateye rest in peace guys, rest in peace. Rest in peace kuri Gateye, yari umukinnyi mwiza, afite na famille muri Amerika, turayisuhuje. Kandi rero nakwibuka yenda abakrobate ntabwo nakwibagirwa na Rupemba yaribarutse. Respect papa turagusuhuje, nawe yari umukrobasi. Hari abapapa bagacishijeho mani, hari abantu babikoze. Kengo Dieudonné turamusuhuje. Ubu ni Pastor Dieudonné ari muri Amerika kabisa. Kengo Dieudonné Pastor ndamusuhuje, nsuhuje abana be. Ibisanzwe ni GK MC Hope. Uyu munsi tukaba dufite umutumirwa wacu, tukaba twagize umugisha wo kuganira na mukuru wacu mu bijyanye uzwi ku bintu bijyanye ni afite igitangazamakuru gikora kuri YouTube channel Kabagema TV. Akaba twagize umugisha wo kumubona, turakwakira. So murakoze cyane, ndabishimiye. Ni ubwo bwa mbere nagira kuri Amazing TV kugira mu kiganiro nabagiye gukora, ariko sanzwe ndi umukunzi wayo. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Uyu munsi rero ndabona ibintu noneho si ikiganiro turagihera tunakumburanye birumvikana, ariko aho imfura zitaramiye zihuza urugwiro. Kanze rero tuvuge ngo ikiganiro kiri buze kuba ari cyiza, uze kugikora like, share, comment, subscribe. N'abantu mukunda Kabagema TV mujye hirya iyo ngiyo mukore share nabyo mu bigenzo uko nguko. Turi nk'abana b'impanga, dore ko twavuye mu karere kamwe, mu gace kamwe muri Afurika, mu gihugu kimwe. Bityo rero akaba agiye kutuganiza ku bijyanye n'ubuzima bwa hano muri Canada, yongere abirinduke tumubaze ku mateka makeya y'ahantu yabaga, dore ko yabaye umutoza akaba n'umukinnyi wa basket, akaba n'umutoza wa basket mu nkambi ya Kiziba. Akaza kuza tuganiriza, dore ko iwe yagerageje no kuganira n'abasaza batandukanye. Ashobora kuza atubwira na keya akatunonfera kugira ngo muzabikunde, muzabyandike muri comment ko mwabikunze, atubwire ubwiza bw'igihugu cyacu. Turaza tugaruka ku bwino. Urakoze cyane rero, ni karibu, turagira ngo tuganirize. Ntabwo ndi buze kuvuga rwose nahera hano muri Canada cyangwa niba nahera yenda ntacyo. Reka urabanza wivuge, ntabwo nenda kukuvuga kuko hano muri Canada. So murakoze cyane, nitwa Kabagema Isaie Dieudonné, abenshi banzi ku izina rya Zizu, nk'abantu twagiye dukinana basket. Abandi hano muri Canada mpamaze umwaka n'amezi agera muri n'amezi 4. So urumva ndacyari mushyashya muri Canada, ariko ujya uba mushyashya mu mahanga, kuko ukigera mu mahanga uwo munsi uhita umenyera. So nkaba ndubatse, mfite umugore n'umwana. Ndumva ari ibyo birahagije. Nibyo. Hanyuma rero turashima Imana yaguhaye umuryango, kunguka umuryango by'umwana n'umugisha. Nabo turabashuhuje, ba mama bebe na ba bebe twabasuhuje. Papa bebe turi kumwe, araza kugenda atubwira ibyiza n'ibyo ngibyo. Uyu munsi rero twahuriye mu bukwe bwagenze neza. Ese ni iki cyatumye ukora urugendo, kubona umwanya inaha? Ni ikintu kinini, ni ikintu kigari cyatumye ubona umwanya wo kumva ko waza mu bukwe bw'abavandimwe? So Hope urakoze cyane. Burya baravuga ngo inshuti, ubushuti bwiza cyangwa se ubumuntu n'inkundi. Biravuze ngo niba umuntu yagize ibirori, ugomba kuba isi, ugomba kuboneka, kandi umuvandimwe urumva n'abavandimwe. Ikindi bateye ikirenge mu cyanjye, nta mpamvu yo kutaza kubashyigikira. Numva navuye Fredericton, nakoze urugendo rw'amasaha 2 n'iminota hafi 25. Hano ni muri highway, Imana yaturinze tuhagera amahoro. Turi no mu
gusoza ibigendanye n'ibirori byatuzanye byagenze neza, byari ibyishimo, nahuriye n'abantu benshi batandukanye ntarimerutse, harimo abari abantu bashimishije uyu munsi nishimiye kuba nababonye, harimo umusaza Gasana ari papa wawe, harimo umusaza Makesha president, ubundi ubusanzwe tumuzi ku izina rya president, ubundi ni president ni na twebwe n'iwacu Halifax azwi ni nawe perezida w'umuryango. Ntabwo iryo zina ntabwo tujya turi mukuraho, ni perezida, twamwishimira umusaza. Nkaba muri rusange nkaba nishimiye na mama Guillaume ndetse na famiye yiwe yagize ubu bukwe, n'abana b'uyu munsi bari bishimiye cyane kuba babonye abashyitsi batwishimiye. So ni umugisha ukomeye rero kuba twisanze hano turi umuryango munini, ni ikintu cyiza. Ariko nyirizina muri rusange aba baduhuje hano uyu munsi twaje mu bukwe bwabo, nta kindi twabifuriza, uzabyare hungu na kobwa, tubari inyuma, n'ubutaha tuzakomeza tubane nabo, dusurane, dufatanye muri byose, tube muri aya mahanga amahoro, nta kibazo. Urakoze cyane ku bwino uduhaye. Hanyuma tubwire, wabaye hariya muri iriya nkambi ya Kiziba igihe kirekire, kina basket, ugera aho umutoza, ugera ibintu nk'ibyo, se ikihe kintu cyatumye wumva wakina basket ukayigumamo? Benshi barayikinaga bakayivamo, ubu ni ikihe kintu cyagupushinze gukomeza ukagera aho ubona umutoza? So rero ibintu bigendanye na basket, hari ikintu ngewe cyampaye motivation. Basket nayitangiye, hari ibintu nabyo bijya bifasha umuntu. Urabona twatuye mu Kiziba hariya munsi ya depo, njye ntabwo nakundaga football, ariko basket ijya kuza ndi mu bantu bayitangije ba mbere. Ikigera mu nkambi ya Kiziba neza, twadriburaga baro, ari ahantu ubona hatameze neza, tuza kubifashwamo n'abantu bagiye batandukanye, bagiye bava muri Congo. Harimo umuhungu wa Mikoko, harimo uwo bitaga Wamara Jean Paul, akaba n'undi bitaga Jean Claude w'umukongomani w'Ubukavu, akaba n'uwo bitaga Tunga. Uwaje rero kubidukundisha cyane kurushaho ni umutoza bitaga Safari. Kikwereka ko twabikundaga. Icyo gihe twakinaga basket twambaye ibirenge ku kibuga cya sima, twambaye ibirenge ku buryo watahaga inzara zavuyemo. Tuza kuzamuka no byahatari, aho ushobora guhura n'umuntu ukakubita kabisa ukagenda uburyo. Ikindi dusa nkaho twiyevuriweho, twatangiye kujya dukoresha kwambara kamambiri bayigura uyu munsi ayijyana ejo ngatangira kwiga kuyidodera kuko yabaga yashwanyaguritse. Ku munsi wa gatatu nkavayo nayijugunye. Urumva ngenda ngikunda basket. So biza kuzamuka, urumva nayo nyiri za primaire ari muri college Umubano B, nako école primaire Umubano B, ntarajya muri college Amahoro. Aho ngereye muri college Amahoro haje no kuba imikino myinshi, twakinaga imikino myinshi. Hari igihe twavaga muri yenda hope, ntabwo mbizi niba urukundo rwa siporo rukibaho nka kera. Bro, kera habaga urukundo rwa siporo. Umuntu yavaga muri basket agahita yinjira muri volleyball. Uwo munsi umwe volleyball yavamo, abakarate babaga bahari, kubera kubikunda ukajya kujoininga bya nyirarureshwa yenda, cyangwa ukajya kubareba. Jidoka babaga bahari, ukajya kubareba. Byanarimba ugahita ujya kujya gukina madame football. Twajyaga nimugoroba kwenjoyinga, turi kureba ba Bayenga, turi kureba ba Kariwabo, baturiza, turi kureba ubwo zabaga ari Eto, Nyamishaba, Kayenzi, byabaga ari shiraniro. Kayenzi na Eto na ubundi ni amakipe atatu mu nkambi atazibagirana. Iyo buri wese yashakaga umwanya wa mbere, iyo atabaga ari Eto yabaga ari Nyamishaba, iyo atabaga ari Nyamishaba yabaga ari Kayenzi rero ikagira abo twakwita abantu b'intarumikwa bakomeye cyane.
ko hari abakundaga ko baduhereza hari ibyishimo. nk'abatanu wakwibukamo. Hari abantu batanu nakwibuka muri Kayenzi. Umuntu wa mbere uhoraho ni Baenga. Na n'ubu aracyari mu Baenga mon frère. Baenga ni nimero 9 ihoraho. Muri njyewe ntabwo nakinye football ariko narayikundaga, ariko Baenga niwe mukinnyi nabonye mu nkambi ya Kiziba nimero 9 uhoraho. Undi muntu nakunze muri Kayenzi kurushaho muri discipline kandi yitonze n'uwo bita Hanga. Undi muntu wakinyemo nakunze w'umurwanashyaka ukomeye byose ari nta kibazo, akubita imirundi azamura ni Gatuku. Gatuku nawe twagusuhuje. Abo bantu rero aho bari mu isi hose turabaswa. Gasore Alex. So muri Kayenzi hari undi muntu nawe tutakwibagirwa, ntabwo yenda akinye igihe kinini ariko yaranakinnye, uwo bita Gasore, uwo bita Kawembe Papi Maere, Amata Perekeche Manio, uramuzi Jomba rero umutoza w'akademi. Bagusuje abantu benshi batamuzi, ntabwo bamuzi. Yabaye mu bazamu batatu, reka ko yabaye mu bazamu batatu ba mbere mu nkanga. Yarabibashaga se ku kaguru kiwe yarabikoraga n'ishyaka ryinshi, ariko muri Kayenzi ari mu bantu vraiment bazamuye iriya, bateye n'ishyaka ryinshi cyane. So yenda ngarutse mu bafutubarere yenda bo muri Eto, mu bantu bari bazwi cyane yenda muri Rutabara Rutahizamu, ntabwo twakwibagirwa Turiza yari mu bantu nabo barwanashyaka. N'ubu ndibaza ni umutoza. Ni umutoza Turiza rwose Bakata, ntabwo twamutuje. Akaba n'undi tena Kariwabo akaba yari mu ba defenseur b'inyuma, ariko akaza n'undi bitaga Rugamba nimero 5, nawe ni nkaho twavuga ko ari umuntu uhoraho cyane, ari nimero 5 ihoraho. So mu bantu b'inyamishaba bari bazwi cyane ni nyezamu wabo bitaga Kariste nimero ya mbere. Kariste muzi yari nyezamu niho wabaye wa mbere, aza gusimburwa n'umwana bitaga Fabregas yakinnye academy. Ubundi uvuze Kariste ntabwo wasiga Karangwa. Abantu babiri bagendanaga b'abahanga, bazi icyo bakora no gufata baguruka mu kirere. Akurikiraho Fabregas mwizamu, n'abantu bagiye bamenyekana cyane. Ariko icyo Nyamishaba yarushaga ayo makipe yandi yose, bo bakoraga teamwork, bakoreraga hamwe. Buri wese niyo yabaga ari umuswa n'ubundi yabaga umuhanga. Umuswa yarazamukaga agahita abo umuhanga, kuko bose bakoraga nka team. Icyo kintu wabonaga n'ishyaka usanga bari bakoreraga n'amafaranga bikorera n'ibintu nibuka kera byagiye binshimisha. Tugarutse rero kuri basket, yenda niyo kariya yanjye. Basket niyo kariya yawe batubwira nk'abakinnyi nk'icumi, unabasuhuza ubabwira ati bro, wavuga abantu batanu natangiranye na n'ubu bakibirimo. Mu bantu batanu ngiye twatangiranye bakibirimo nta muntu ukibirimo bro. Ndemeza barimo mu bantu. Oya reka yenda mbikubwira impamvu, hari abarimo hari n'abatakirimo. Mu bantu twatangiranye basket twiga baduhereza tuyifata, dukora ama crossover, ama criss cross n'ibiki byose. Umuntu wari uzi w'umuhanga wari menere wacu bitaga Kado, akaba n'umwana uri muri New Zealand turamusuje bita Sejuva Gaheri, yari umuhanga cyane. Icyo twamukundiraga yari umuntu uzi gufata icyemezo, mbese handi byananiranye we yashakaga inzira paka abibonye. So undi muntu twasuhuza ni Oxire, mu bantu twatangiranye muri icyo kibuga. Icyo gihe twakinaga kuri icyo kibuga, ariko hari n'abandi baba hanze. Mu babaga hanze badufashije harimo bitaga Paruku, hakaba harimo Nixon. Paruku aba mu Bufaransa. Turamusuje abantu mu Bufaransa. Ariyo n'abagasoji mu Bufaransa turamusuje, nawe yakiniye n'Academy je pense. Gasoji uramuzi. So hakabaho na DJ Parfait nawe ari mu Bufaransa. Uravuga Parfait Gasoji wakiniraga Eto, yakiniye na basket, akina volley. Ndamuzi n'umupeti, yari umukurajere mu byose, ariko n'umukarate.
yabaye n'umukara ahubwo n'ubusezeye abamubirigi turabasuhuje na parufe rwose twabasuhuje yego muri basket mu kintu yenda gisa nkaho abantu abo bari kumbaza abo bantu harimo ba Nixon Ngabo akazamo bo twakinanye harimo na ba Pasi hari n'abandi bantu bagiye baza nyuma b'abahanga harimo ba Gateye rest in peace guys rest in peace rest in peace kuri Gateye yari umukinnyi mwiza afite na famille muri Amerika turayisuhuje akaza ba Sofoni n'abavuzi akazamo ba Rodman Janvier Nyamishabari na Ticha bagiye baza nyuma ariko baba bahanga tu kandi bameze neza azamo n'abana bita Bashaka uwo bita Shaka nawe rest in peace bari LeBron James bagiye baza nyuma turabasuhuje LeBron respect kuri wowe nawe ni umukurajeri mwiza cyane ntabwo ndabageraho nende kuvuga nk'abahanzi yego ubwo tugarutse nda uhise uzana kuba ubu ngubu yenda ariko bagiye batangira nyuma yacu kubasigaye mu kibuga bakina ntabwo nakwibigirirwa n'uwo bita Songo rero ari mu Songo akazamo ba James LeBron akazamo umwana bita Cedric Minere mwiza ndamusuhuje akazamo ba Kari akazamo ba n'umwana bitaga ari muri Australia bitaga Pivot Ruketa akazamo ba Dimeta aho bose bagiye babikora n'abandi nibagiwe ndabasuhuje bari batuye Nyaruyaga bita bahadi famille yose yari famille ya basket bose ntabwo yakinnye basket nta n'ibyo yigeze amenya harimo Hadi hakabamo nawo umusore w'umujene Madera bari abapeti bose yari ikipe yuzuye abandi bagenda navuga mu mikino twagiye dutangirana n'ahinzi bakomeye harimo aba Yosefu ni Meneri mwiza harimo abandi bantu mu yindi mikino nka karate hari umuntu yenda uhoraho najya nibagirwa usa nk'aho ari umukarate ukomeye Kiwi mbabare kuvuga iryo zina generation yanjye tuba tubiziranyeho ni David Chang turagusuhuje ahantu uri akaba n'umwana batoje bita Nshuti Sensei Nshuti izina ryaramuhamye Sensei yarabikunze kandi bigenda neza namuhira we yari Miri Tatari burya niyo mpamvu udakunze ikintu kundi ikintu kugira nawe kigukunde akaba n'umukinnyi mwiza mu academy ni muri rusange ni abo ngabo abandi rero nakwibuka yenda abacrobate ntabwo nakwibagirwa na Rupemba yaribarutse respect papa turagusuhuje nawe yari umucrobasi akaba n'umuntu ukunda football akaba na football hari undi muntu nibagiwe bita Nef Bandola yagiye muri Denmark abo bantu muri hari abantu bajya bazi ejo bundi bakigira ngo tuzi gukina ngo turarenze hari abapapa bagacishijeho mani hari abantu babikoze Kingo Diedone turamusuhuje ubu ni Pastor Diedone ari muri Amerika kabisa Kingo Diedone Pastor ndamusuhuje nsuhuje abana be harimo Gitima harimo umukobwa we bita Tumaini harimo abahungu be bita harimo Choga harimo Gakare harimo yaje mu Rwanda nawe turamusuhuje bari famille yanjye nabo urumva nabo basaza ni nk'abafondateri ntabwo abantu benshi babazi ariko ngiye ndabazi ko nari umupeta ariko mbona bakora ibintu bya jabo bakiva muri Congo ndumva muri rusange yenda nk'amateka aciyemo ari ayo ngayo ku bigendanye n'ubukoca rero yenda ku bigendanye n'ubukoca ntabwo nabikozeho cyane ariko nakundaga basket cyane ikipe yenda zihari ntabwo ari ukuvuga ngo natozaga yenda kuko mbarusha ubumenyi ariko nabaherezaga muri bimwe byinshi cyiza abanyakiziba twakinanaga KBC twagiranaga urukundo n'ubumwe ku buryo
buri wese ashobora kumbwira ati iki n'iki no akacyumva. Ikindi yenda ndi gusoza ku bigendanye n'imikino, hari ikintu twazanye muri KBC kitigeze gicika mu myumvire y'aba KBC. Urabona muri KBC twagiraga ikintu bita gusura abantu, twagiye tujyaniza n'abandi bantu benshi, bose baragenda bagirana ijambo cyo kujya basura. Byavuye muri KBC bijya mu bakarate abafutubareri, noneho kubera ari benshi bita bibanduramo naza gusa nk'ababiretse bisigara muri twebwe. Ni ikintu twagiye tugira cyo kuba twasura abantu, n'abantu benshi yenda barabizi. So ni umutima mwiza, muzakomeze. KBC Force Gangster Game muzakomeze kabisa. Rero tubonye ubwino, icyo ni igice cya mbere. Nibikunda azaduhereza igice cya kabiri. Ni mu bikunda turabisanga muri comment, like, share, subscribe kugira ngo muze kubikunda. Tubakumbuje aho twarerewe, aho twahawerewe ikinyabupfura mu buzima bubi twari turimo, ariko ababyeyi bagakomeza kudusigasira, badukomeza kutubwira ati mukore ibintu byabagirira akamaro. Bamwe na bamwe abakurikiye inama nziza ubu ni abagabo bubatse, ni abari mu nzira zo kuba abagabo, kandi byarakunze, byarashobotse. Abirengagije inama nabo ntabwo byabahiriye, ari abagiye hanze bamwe byarabagoye, abasigaye nabo ntabwo byagenze neza ku mpamvu zo kutumvira ababyeyi. Haba guhirwa rero, kurikira inama kugira ngo tugere kure. Izi nama uzazikura hake, ni amateka tuba dufite, tuba tuganira n'abantu bahageze, baturushije icyo batumenya. Ni byiza kubisangiza abandi. Dukomeze twikorera umuryango wacu wabavuye mu kiziba. Ubumwe dufite nitubukomezanya, utirengagije icyo uri cyo, utirengagije icyo ndi cyo, tuzagera kure. Kanze tumusabe inama aza kuduhereza. Abantu mukurikiye Amazing TV araza kutubwira ni ikihe kintu gituma ahora pushinga abantu kuba bakunda icyo bari cyo kuruta kwirengagiza aho babaye. Akavuga ati nubwo twaciye mu izi nzira zigoye, ariko ni byiza ko hari icyo twageraho. Burya guhunga si indwara, guhunga ntago biba bisobanuye ko uhunga no mu mutwe, ahubwo ni ibintu biba biri byiza, biri kombine. Turakomeza gushimira umutumirwa wacu, tumuhereza umwanya, tunamufashe tunamurekure aze kutuganiriza. Urakoze cyane, ariko nk'uko bivuze hari intumbero numva indimo muri njyewe. Akenshi mujya gutera uburezera bw'ibanza, njya numva abantu bo mu kiziba cyangwa abantu bavuye muri Congo twagira diaspora ikomeye, ko iyo tugeze hano turihisha tukajya sinzi, ntabwo tugaragara. Ariko impamvu mbivuze, usanga diaspora zikomeye hano zinatera n'imbere, zasubira iwabo zigateza igihugu cyabo imbere. Ugasanga bafite n'ibikampani bizwi cyane cyane nk'Abahinde, bakubwira ko umujyi wa Mumbai utuwe n'abantu bagiye bajya hanze y'Ubuhinde baba diaspora bakajya guteza imbere iwabo. So nifuza ko ari uko nguko byagenda muri rusange, tugakomeza tugakundana. Ikindi mu ntumbero yenda naba mfite no gusoza, mureke dukore. Abantu bazi gukora amascript, abantu bazi gukina amafilime, abantu bazi kwandika, yenda murabisaba no kuri channel yanjye. Ndabasaba ko twatekereza ibintu byadufasha, tukazakora amateka aciye muri video y'ubuzima bw'inkambi ya Kiziba. Mubifashije icyo kintu twazakigeraho. Ikindi nabasaba turi gusoza, nk'uko Hope yarabinsabye, mureke mukore subscribe kuri YouTube channel yanjye, muduhe na comment, mutugeze ibintu mubona twaganiriza abantu batandukanye, cyangwa topic meza yaduteza imbere. Igihe cyose uvuze ibyawe byanga byakunda bigutera imbere. So ndabakunda cyane, murakoze. Turabasaba gukora like, share, subscribe inshuro nyinshi. Turabakunda kandi turava mu bwiza tujya mu bundi mu kanya. Twisange ku gasozi k'ibyiza, ni ugukora, ni ugukunda umurimo, ukatugeza ku cyo dushaka kuba cyo. Ciao, nitubatumira tuzongere tubamwe. Urakoze cyane.